ya mumeze mute mumeze mute bano wange nongiye kubasuhuza tugeze ku gice cya kane cyangwa se ku isomo rya kane murakaza neza in the house ya ku isomo rya kane uyu munsi rero tugiye kureba piano nyirizina ubushize twarebye piano itandukanye na synthétiseur n'iki so tugiye kwifashisha synthétiseur kugira ngo dutangire amasomo yacu aha ngaha dufite synthétiseur ntekereza ko umuntu wese kuyicana ashobora kuyicana synthétiseur ya isomo rya mbere kuri synthétiseur ni ukuvuga synthétiseur cyangwa se piano tuzakoresha cyane ijambo piano igira icyo twita amanota cyangwa se uburyo bwo gusobanura umuziki umuziki muri communication y'umuziki tugira uburyo bwinshi umuntu ashobora gukomunikamo n'undi umuziki bitewe n'uko babyumvikanye ariko tugira uburyo butatu ndavuze ngo tugira uburyo bwinshi ariko hari uburyo butatu aho wajya hose ku muntu wese wize umuziki mu buryo buri professional cyangwa se mu buryo bwa nyabwo izo communication eshatu agomba kuba zose azumva neza uburyo bwa mbere n'uburyo twita solfège solfège ni uburyo abenshi nabo bavuga ngo bukoreshwa muri musique classique ariko ntabwo ari byo ayo ni amakosa abantu bakora solfège ni uburyo bwa communication ya musique bwifashisha amanota gifashisha amanota nyine twita solfège ayo manota twifashisha ni do re mi fa sol la si do ndavuze ngo ni amanota arindwi do re mi fa sol la na si ni amanota arindwi twifashisha mu buryo bwo gukomunika musique dukoresheje solfège tugira uburyo bwa kabiri bw'ama alphabet ama alphabet mu kinyarwanda ni inyuguti ya ni inyuguti so mu buryo bwo gukomunika musique dukoresheje inyuguti dukoresha akenshi duhera kuri A B C D E F G cyangwa se mu kinyarwanda A B C D E F G ubwo ni uburyo bwa communication nanone dukoresha tukagira uburyo bwa gatatu dukoresha ari nanone bw'imibare tugira rimwe kabiri gatatu kane gatanu gatandatu karindwi tukagera kuri karindwi ariko nanone tuzareba izindi exception kuko dushobora kugira amanota ya cyenda n'urugero ya munane ya n'urugero rwa exception ariko ubundi izo ni zo communication eshatu dukoresha ndavuze ngo dukoresha communication uburyo butatu bwa communication cyangwa se bwo kumvikana mu muziki uburyo bwa mbere ni solfège do re mi fa sol la si tukagira alphabet a b c d e f g tukagira imibare rimwe kabiri gatatu kane gatanu gatandatu karindwi ariko dushobora kugiramo na exception so tugiye kwibanda tugiye guhera ku buryo bwa mbere navuze gukomeza ugenda ukurikirana iri somo n'ubwo buryo bundi nabwo tuzagenda tubugira mu bwa alphabet ubw'imibare ariko kuri inshuro tugiye guhera ku buryo bwa solfège do re mi fa sol la si cyangwa se kugira ngo atangire ukanongeraho do ya ubungubu sasa twatangiye isomo nyirizina iyo urebye kuri clavier cyangwa se keyboard iyo mvuze keyboard ahanini ndimo kuvuga iki gice cya piano yacu dufite twavuze ko ni synthétiseur ariko turayikoresha nka piano iki cya piano cyacu ubonaho ko dufite icyo witona cya mbere ni uko dufite amanota abiri atandukanye icyo ndi kwita amanota ni utu tuntu ndi kugenda nkoraho tukavuga nicyo ndimo kwita amanota iyo urebye uhita ubona ko dufitemo ibice bibiri ako kanya dufite igice cy'umweru dufite n'igice cy'amanota y'umukara ariko witegereje neza urasanga ari amanota y'umukara dufitemo ibindi bice bibiri bitandukanye dufite abiri agiye ari abiri atatu abiri atatu abiri atatu abiri atatu abiri atatu ya naho urabona ko mu mukara dufitemo ibindi bice bibiri bitandukanye
So ndagira ngo nkubwire ngo niki kizakubwira amanota twavuze y'amasorfege. Twavuze ko solfege ari uburyo bumwe mu buryo butatu bw'inyenzi twabonye bwo kugerageza guhuza cyangwa se kumvikana mu muziki. Ikintu kizakubwira amanota ya solfege kuri piano, inota rya mbere ryitwa do, uzaribwirwa nuko kuri clavier yacu rizaba ari inota ry'umweru ribanziriza amanota abiri y'umukara. Twabonye ko umukara harimo abiri, atatu, abiri, atatu. Biravuze ngo do ni inota ry'umweru ribanziriza amanota agiye ari abiri. Amanota abiri dufite ni abiri, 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 abiri. Bivuze ngo aya manota nkoziho yose abiri, inota ry'umweru ribanziriza ryo twita do. Bivuze ngo dufite do zingahe kuri keyboard yacu? Dufite do imwe. Ukareba aha hari amanota abiri y'umukara iribanziriza do. Dufite atatu y'umukara, bivuze ngo iribanziriza ntabwo ari do kubera ko ari atatu. Tukareba tukabona abiri y'umukara, iyi ni indi do ya gatatu. Tukareba abiri y'umukara, do ya kane. Tukareba abiri y'umukara, tukagira indi do ya gatanu. Niri risoza nazo tuzareba impamvu ari do. Bivuze ngo kuri iyi clavier dufite yacu dufite do zingahe? Imwe, ebyiri, eshatu, enye, eshanu, esheshatu. Biravuze ngo kuri iyi keyboard yacu dufite hano dufiteho do zingahe? Dufiteho do esheshatu. Nabatondekeye amanota uko akurikirana ni do, re, mi, fa, sol, la, si. Ni amanota arindwi. Nizere ko twayumvise neza ni do, re, mi, fa, sol, la, si. Sorry gato. Rwa niba tuvuye kuri do, tugiye kubara ku manota y'umweru niyo tugiye guhera nayo y'umukara, tuzamenya ibyayo. Icyo nari nyavugiye kwari kugira ngo abe nta referensi cyangwa se abe icyifashisho cyo kumenya aho duhera tubara amanota. Numve kuri do, twavuze ko inota rikurikiyeho ari re. Twavuze ko inota rikurikiyeho ari mi. Irikurikiyeho ni fa, so, la, si. Wava kuri si ukongera ukajya kuri do, ukongera ugatangira. Ni ukuvuga iyo wongeye gutangira do, uba ukoze cya kintu twavuze mu isomo ry'ubushize cyitwa octave. Octave ni ukuva ku nota rimwe ujya kuri indi byitiranwa, uzamuka hejuru cyangwa se hasi. Navuze ngo octave ni ukuva ku nota rimwe ujya kuri indi byitiranwa, hejuru cyangwa se hasi. Ku bantu bagerageje kwiga ikiratini, octave ni ukumva ijambo octave. Gutyo urumva ko ni umunani. Ni amanota umunani tubariye kuri amanota y'umweru. Tuba tubaze amanota umunani iyo tuvuze ngo octave. Ngicyo icyo twita amanota cyangwa se communication y'amanota dukoresheje, y'umuziki dukoresheje solfège. Intambwe ya mbere sasariyemo. Intambwe ya mbere niyo tugiye guheraho, ari nayo turi busorezeho iri somo, kugira ngo ubutaha tuzakomeze dufata n'indi ntambwe ya kabiri. Tugiye kwiga ni gute umuntu atangira kwiga gucuranga piano. Tugiye kwiga gucuranga piano, ikintu cya mbere duheraho tugiye kubara intoki zawe. Fata ikiganza cy'iburyo. Ikiganza cy'iburyo ukirambuye gifite intoki eshanu. Urutoki ni rutwite urwa mbere, igikumwe, urwa kabiri, urwa gatatu, urwa kane, urwa gatanu. Urwa mbere, urwa kabiri, urwa gatatu, urwa kane, urwa gatanu. Nuva ku kiganza cy'iburyo tubara tujya iburyo. Icy'ibumoso nacyo. Urwa mbere, urwa kabiri, urwa gatatu, urwa kane, urwa gatanu. Narwo no ku kiganza cy'ibumoso naho tubara intoki zijya ibumoso zigana ibumoso. Fata keyboard yawe. Nizere ko ukurikiranye iri somo. Ni byiza kuba ufite keyboard yawe aho ngaho. Ushyireho ikiganza cyawe cy'iburyo. Bara amanota kuva kuri do kugera kuri sol, turaba dufiteho amanota atanu. Ikiganza gifite intoki eshanu. Urambikeho ikiganza cyawe. Ndafata urutoki rwa mbere ndushyire kuri do. Mfata urutoki rwa kabiri ndushyire kuri re. Urwa gatatu ndushyire kuri mi. Urwa kane ndushyire kuri fa. Urwa gatanu ndushyire kuri sol. Aha ni ku kiganza cy'ibumoso. Ni byiza ko ikiganza cyawe ntabwo ari byiza ko kiba kirambuye muri clavier gutya, kuko urabona ushobora kuba ufite intoki nini nkanjye, urabona nk'aha ngaha ntabwo intoki zanjye zishobora gukwirwamo. Ariko ni byiza ko intoki ziba zimeze nk'izihene. Ikiganza kikaba kimeze gisa n'ikimeze gutya. Urutoki rwa kabiri
akabonye urutoki rwa kabiri rwari bwo rwa mbere rwa kabiri rwa gatatu rwa kane rwa gatanu urutoki rwa kabiri rukaba rumeze nk'ururambuye nk'urw'igihe imbere ho gatoya rurambuye kurusha izindi. Iyo niyo position nziza yo gushyira ku ikiganza cyawe kuri keyboard ku manota atanu ya mbere. Nizere ko isomo ryakunyuze, turi kumwe ku isomo rikurikira none tureba ngo niba umaze gushyiraho intoki niki gikurikiraho imaze gushyiraho intoki ku kiganza cy'iburyo. Ibuka gukora subscribe, niba wumvise bikunyuze usangize n'abandi, niba ufite ikibazo ubaze inbox cyangwa se kuri email natanze ku isomo ry'ubushize kugira ngo dukomeze tubane. Imana iguhe umugisha cyane.